umuhamagaro wa mbere si ukubwiriza, umuhamagaro wa mbere si ukuririmba, umuhamagaro wa mbere si ugutamba ibitambo bindi, umuhamagaro wa mbere si uguhanura, umuhamagaro wa mbere ni ukwezwa. Haleluya. Mushiki wacu arakoze, Imana imuhe umugisha. Abantu tutari turi kumwe ejo, nitwa Nzaramba Jean Paul, umuvugabutumwa muri paruwasi ya Nyarugenge muri ADPR Magacinjiro. Hanyuma nyemerere dusome ijambo ry'Imana. Dusome Abaheburayo 12 murongo wa 14. Abaheburayo insanganyamatsiko twarayisomye ejo kugira ngo twihute. Twarayisomye iri mu rwa kabiri rwa Timoteyo, ni Paulo warwanditse, ibice 2:21 havuga ngo ariko umuntu niyeza akitandukanya n'ibidatunganye azaba ikintu cyo gukoreshwa iby'icyubahiro cyejejwe kigira nyiracyo umumaro kandi cyatunganyirijwe imirimo myiza yose. Ndiyo nsanganyamatsiko ijambo turimo turagenderaho. Ariko uyu munsi nanone turongera dusoma Abaheburayo 12 murongo wa 14, kandi mukomeze muzirikane ngo ndinde muri Kristo Yesu. Amen. Iyo turi muri Kristo Yesu kwezwa birashoboka kubera ko turi muri Kristo Yesu. Nta handi byashobokera, ntago byakunda. Muzi ko twigeze tuba mu buzima bwo hanze ariko ntibyigeze byemera, ntago byigeze byemera, kandi suko ababyeyi bamwe na bamwe batagize icyo babikoraho. Hanyuma n'abatuganiriza n'abashaka kudukebura no kuduhindukiza kugira ngo barebe ko twaba abagabo, twaba vamo abasore beza, ntibabishoboye. Ariko muri Yesu byaremeye, muri Yesu byaremeye. Ngewe mfite ubuhamya bwihariye. Mama ntako atari yaragize kugira ngo arebe ko nazavamo umuntu, ariko Yesu ahageze agirira neza mama, amuhera umuhungu w'agakiza. Nari naramunaniye ku rwego rutangaje, ariko rubi cyane, ariko mama yavuye mu mubiri adapfanya agahinda. Yapfuye tumaze kuganira, maze kumusaba n'imbabazi y'ibyaha namukoreye. Ntabwo yapfanya agahinda, kandi mu mbuto zanjye nibwo yakiriye agakiza nawe. Narahindutse bimutera umutima wo gutekereza ngo Yesu uhindura uyu muhungu wananiranye gutya n'indi. Ariko abonye bishoboka muri Yesu, nawe afata icyemezo. Yesu afite imbaraga zihindura. Muri Yesu rero tuba abantu bashya, muri Yesu tuba abantu banesha, muri Yesu tuba abantu bezwa kandi bikemera. Imana ibahe umugisha. Dusome Abaheburayo 12 umurongo wa 14. Dusome mu izina rya Yesu, nyuma tuganire. Haravuze ngo 12 umurongo wa 14, mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro no kwezwa. Nibyo? Kuko utejejwe atazareba umwami Imana. Amen. Dusubiremo, haravuze ngo mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'uwo kwezwa, kuko utejejwe atazareba umwami Imana. Imana idufashe cyane. Hanyuma turaza kuvuga uyu munsi ku mibanire y'abakozi b'Imana, ariko tugendereye kuri rya jambo n'ubundi ryo gukomeza kwezwa. Hanyuma iyo umuntu yejejwe kubana n'abandi byashoboka, ariko umuntu yatejejwe n'ubundi ntibyashoboka. Kandi kwezwa birasobanuye ko ni ubukristo, ni nawo muhamagaro dufite. Ejo twasomye ijambo rivuga ngo Imana ntabwo yaduhamagariye kugira gute kwanduzwa, ahubwo Imana yaduhamagariye kugira gute kwezwa. Umuhamagaro rero mukuru, abaririmbyi mwateguye mwagize neza cyane, na teme nziza, magambo ameza afasha ubugingo bwacu muri iki cyumweru. Umuhamagaro wa mbere si ukubwiriza, umuhamagaro wa mbere si ukuririmba, umuhamagaro wa mbere si ugutamba ibitambo bindi, umuhamagaro wa mbere si uguhanura, umuhamagaro wa mbere ni ukwezwa. Ni wo muhamagaro Yesu yaduhamagariye ubanza, ibindi byiyongera ku ijambo ryitwa kwezwa. Yesu agufashe rero bibe rwose. Kandi muri iki cyumweru ndi gutekereza ko nihabaho no kugisoza, hazabaho
kubisengera, n'ubu turimo turanabisengera. N'ejo twarabisengeye kuva kuwa mbere, mwarabisengeye, ariko turakomeza tubisengere kugira ngo kwezwa bibe ubuzima bwa buri munsi. Amen. Turaza kureba iyo umutima w'umuntu utunganiye Imana mu mibanire n'abandi, turaza kuvuga ibintu nka bibiri niki bifasha. Hanyuma uwo muntu iyo yejejwe mu bandi abiki, iyo yejejwe mu bandi aba ari iki? Yesu ashimwe. Mwami Yesu ashimwe. Abamerera ati, abana nabo gute? Ese ubundi bo bamubona bute? Ese ubundi bo bamwakira bate? Iyo ari kumwe n'abandi, papa na mama iyo babana, hanyuma ku ishuri iyo tubana n'abandi, mu kazi iyo tubana n'abandi, hano muri korari iyo tubana n'abandi, mu rusengero turi kumwe n'abandi, umuntu wejejwe rero birumvikana agomba gutanga umusaruro byanga byakunda. Mu kintu nasize ejo, iyo umuntu yejejwe, ijisho ry'Uwiteka riba riri kumwe nawe. N'icyubahiro cyose cy'Imana. Muzi amagambo Dawidi yanditse muri Zaburi ya 34:16, yaranditse aravuga ngo amaso y'Uwiteka ahora ku bakiranutsi. Uziko umuntu ajya muri kwasiteri y'abantu 30, niyo yaba ari umukiranutsi wenyine, uziko muri iyo kwasiteri ari wenyine Imana ibiri kureba. Bibiliya iravuga ngo ariko igitsure cy'Uwiteka kikabahe. Uziko umuntu aba uziko umuntu agenda mu muhanda wakwishira mu giporoso hano, abo wahura nabo abari bo bose babaye badakijijwe. Uziko muri giporoso urimo kwambuka ye maferuje, uri umukiranutsi, ijisho ry'Uwiteka riba riri kureba wowe. Ini bintu bikomeye, uburyo umuntu yurira moto, ijisho ry'Uwiteka rimuriho, akayururuka, ijisho ry'Uwiteka rimuriho. Ntabwo ari ibintu bisanzwe, ntabwo ari ijisho ry'abantu, narivuze ijisho ry'Uwiteka. Ni ijambo rero rikomeye kandi ryiza. Wa mugabo wasomaga arahari? Ndaza kuguhereza umwanya, umbe hafi nawe numvise usoma neza, Imana iguhereza umugisha. Ariko ndimo navuga ngo uyu muntu mu bandi abameze ati, ijambo rya mbere, abera abandi umugisha, ari kumwe n'abandi ababera umugisha. Yesu ashimwe. Ijambo rikomeye cyane, iyo ari kumwe n'abandi ababera umugisha. Nahoze nekereza iyo umuntu yejejwe, reka mbabwire ikintu kibaho, ni ukubera ubuntu bw'Imana buba buri kumwe nabo, kandi ahantu hose aba arimo gupresenta Imana, kubera ko ubuzima bwe busa n'ubw'Imana. Imana ikintu ikora, imanura igikundiro cyayo kuri we. Abagabo twakoresheje ejo ntabwo nibo basubiremo bose, ariko iyo musomye Itangiriro, ntabwo turi wasome kugira ngo nihute. Iyo usomye Itangiriro 39:3-4, Joseph ngo ari kwa Potifari, Bibiliya iravuga ngo ukuboko kwiza kw'Imana kwari kuri we, hanyuma ubutunzi bwo kwa Potifari bwiyongera kubera ko ari kumwe na Joseph. Imana ibane natwe. Ibintu bitandukanye nabyo umwuka ahise azana. Muzi ko Yona yanze kumvira Imana, yajya mu ubwato bukagira ikibazo. Yona uzi ko yagiye mu bwato bw'abandi, ubwato bukagira ikibazo, bamubwiye kujya kuvuga ubutumwa, agakata kajya ahandi, ubwato agiyemo bugahita bugira ikibazo. Gutwara umuntu utumviye Imana. Reba guhereza lift umuntu utumvira Imana. Reba gutunga umuntu mu iduka utumvira Imana, akajya muri business yawe akagukorera, nta mugisha azana, ahubwo atera ikibazo. Ariko abantu bari kumwe n'Imana bayumvira, bafite ubuzima bwejejwe, baba abanyamugisha. Nigeze mbwira abasore nimo nabigisha inyigisho z'urubyiruko, nabwira attention, ntukajye upfa kurambagiza, hari igihe ntukajye upfa kurambagiza, utazarambagiza umuntu wagomeye Uwiteka. Hari abantu ushobora kuzana umuntu igitsure cy'Uwiteka gihoraho, uwo muntu uzamushira he? Ni cyo cyumba zararamo, kandi igitsure cy'Uwiteka kigize gute? Biragusaba gusenga, si ugupfa kubwira. Uzi kuzana umuhungu utumvira Imana,
uzi umwana w'Imana bagiye kurambagiza kwa Satani. Bibiliya igaragaza abana b'Imana n'abana bandi. None uzarambagiza kwa Satani kandi uro kwa Mana? Ko mutanyumvise so? Ese ko mutanyumvise? Ko mutemera ko harimo abakizwa n'abadakizwa? Abana b'Imana n'abana ba Satani se nibariho? Yohana 3 se nibigaragaza guhera kuri 7 ko hari abana b'Imana n'abana bandi. Nose urambagiza kwa Satani gute? So bukwe se naza kukuza kugusura. Bizagenda bitereba iyo nzu. Hazaba hari ifo gusenga. Ngo nzamuhindura. Ninde bakubwiye kuhindura wowe? Ntabwo utanga agakiza. Yesu niwe utanga agakiza. Akuzi kumukazana wa Satani. Kibibaho hari abagabo hari abapapa babiri kuri iyi si. Hari papa udataba twese Mana, hari na papa Sekibi. Yakoreba abantu bari muri zone ya Sekibi, reka bareba abantu ba mu rugo rwa Sekibi. Wogiye gushaka y'umugeni ku rugo rwa bite byawe. Ngo afite inzobe ngo ni muremure. Kubera iki? Aramaze. Ngo ashinguye ngo ahagaze neza. Si ibyo. Ntabwo umugore mwiza ari inzobe. Nta nubwo umugore mwiza ari uburebure. Nta nubwo umugabo mwiza ari umusore wirabura ngo ufite mu kanwa heza ngo useka umva. Yashobora kuba seka neza ariko ari kuba Sekibi. Ariko Yesu afite abasore. Mujye muza mugishe n'inama ariko n'umushumba basengere n'abakozi b'Imana babasengera. Nimugajya mupfa kugenda gusa ngo namuzanye. Ariko uzazana ukazana dayimoni bizagenda bite? Kandi hano muniga cyane. Hano mwiga inyigisho z'abubatsi ngo ndabizi. Ariko attention. Iyo wazanye nk'urwo ngurwo ntabwo rwakwemera. Kandi buvuze ngo Yesu dupfuye cyangwa Yesu agize gute? Sinzi hano niba ariko murahira. Oya siko murahira. Apfuye cyangwa agize gute? Sawa. Reba rero gukora nisezerano n'umwana wo kwa runaka biragusaba kwitonda. Narimereye ariko narivuze iki? Narivuze ngo uyu muntu utumvira Imana ashobora guteza ambutiyaje mu bintu. Niyo mpamvu rero iyo umuntu ari mu buzima bwejejwe mu bandi atanga umusaruro. Ntabwo aba ikibazo ahubwo aba umugisha. Kandi mu muhamagaro twahamagariwe bene data ndabinginga. Muhamagaro twahamagariwe kuba abanyamugisha. Haleluya. Mama kabera umugisha papa kabera umugisha mama, papa na mama bakabera umugisha abana byatungana neza bakabera umugisha ababyeyi. Ukabona urugo ruraryoshye, ukabona famille iraryoshye. Rimu korariye dirije akatubera umugisha, muririmbye akatubera umugisha, uwantona akatubera umugisha ntatugore. Ariko nituza no umuntu igitsure cy'Uwiteka kigize gute? Azatwahagiza. Tuzajya duhora mu manama. Ninde wananiranye ni wa wundi. Turamwirukana dute? Kwaririmba neza turamushiraho. Ntaho mwamushira kuko aririmba neza. Muramugumizamo. Ariko Imana ibane natwe. Narivuze ngo haleluya. Imana tugirire neza. Tabita yabayeho nibyakozwe no mu 9. Tabita ariwe Dorcas yabanye n'abandi neza kandi ababera umugisha. Yadodeye abapfakazi, yabanye n'imfubyi bigenda neza. Yesu ashimwe. Aratangaje uburyo aratangaje Petero agiye kumusengera. Mbere yuko amusengera abapfakazi n'imfubyi nibo bamugaruye baravuga ngo hapfa abandi. Ariko Tabita nakagire gute? Hari umuntu ugenda ukabona ko haje mu icyuho. N'undi ugenda tukavuga ngo n'ubundi yari akwiriye kubagiye akaduha amahoro. Ariko hari umuntu ugenda akava mu bandi ukumva rwose habonetse icyuho muri society. Nakora ko yabereye abandi iki umugisha, yabaye igisubizo ku bandi. Ibyo ni byiza rero. Nabonye ejo bundi dushingura umuntu abantu baravuga. Ariko ari igihe dushingura umuntu ukabona abantu bagiye no kubeshya ariko kuko bavuze icyo bagira bate. Ariko hari n'undi ubona ko abantu bavuze pe bakavuga ukabona abantu ntibarangiza kuvuga. Ariko n'undi ubona mu kiriyo hari amagambo make kuko nawe agira ibikorwa biki. Ntacyo asize umusozi. Kuko niba hari ibintu bikomeye byiza umuntu wejejwe neza, hari ibintu bitatu bitamubaho. Nta mwagagira, nta mushihagira, ahora ari umugwaneza. Kuko ubuzima bwe buba busa n'ubw'Imana.
Yesu abagirire neza, Yesu abagirire neza. Nusoma Yobu 1:4-5 bariho dusomera. Yobu 1:4 kugeza kuri 5 abariho dusomera. Mbabwire umugabo wabanye n'umuryango we neza, kandi akabera umuryango we umugisha. Umugabo wahagaze neza mu cyuho akabera umuryango we umugisha. Yobu 1:4 kugeza kuri 5. Ntabwo ndi gufata umwanya munini, ndagenda mvuga ibintu bike kugira ngo tugende neza. Narimereye kuri Joseph, hanyuma mvuga Tabita. Yobu 1:4 kugeza kuri 5. Uyu mugabo yabereye famiye ye umugisha ukomeye cyane. Kandi abahungu be biremeraga ibirori mu mazu yabo. Kandi abahungu be bajyaga bakora ibirori mu mazu yabo, umwe ku munsi yitoranirije. Yego. Bagatumiza na bashiki babo 3. Yego. Ngo baze gusangira nabo. Yego. Nuko iminsi ibirori byabo yarangira. Yego. Yobu akabatumira ngo abeze. Yobu akabatumira ngo abeze. Akabyuka kare mu gitondo, agatamba ibitambo byoswa bihwanya n'umubare wabo. Kuko Yobu yavugaga ati, ahari abahungu banjye bakoze icyaha, bahemukira Imana mu mitima yabo. Uko niko Yobu yajyaga agenza iteka ryose. Imana ibaha umugisha. Yobu nicyo yafashije famiye, yafashaga umugore we, agafasha n'abana. Kwa kundi abana tubasiga, twabasize muri za gahunda zose baba barimo. Kwa kundi bagiye ku ishuri, kwa kundi bakoze za anniversaire, kwa kundi basuye bene inshuti zabo na bagenzi babo bya birori. Yobu ntibwiraga, ntibaryamaga atarabanza kubamurikira Imana ngo babanze bezwe. Yaravugaga ngo Mana, bashobora kuba muri bya birori bakoze bagucumuyeho, none ubeze. Buri mwana yamushakiraga igitambo, buri mwana yarafite abana 10, yashakaga intama 10, akeza abana kugira ngo barare binjire mu buriri, ari siko Imana yabejeje. Nicyo rero, nicyo nawe wa mugabo we, nta kindi wamara urugo rwawe, no kugira ngo urugo rwawe rutoze kwezwa. Nicyo yakoreraga abana, yabatozaga kwezwa buri munsi. Yesu agufashe kandi nanjye amfashe. Umugabo ashobora kugira akazi kenshi akabyibagirwa, ariko umugore nawe nuko. Bashobora kugira akazi kenshi. Niba umwana urimo hano uri mukuru, nabonyemo abantu bakuru, abasore bakuru n'abakobwa bakuru, ariko izo ni inshingano ziri mu rugo kugira ngo muryame mubizi neza ko umuryango wose mwahuye mwabanye muri kwezwa, kuko ari cyo Uwiteka dushakaho muri Kristo Yesu. Imana ibagirire neza mu izina rya Yesu. Amen. Amena. Icya kabiri azanira abandi agakiza mu gihe hari ibibazo bikomeye. Uyu muntu ufite ubuzima bwejejwe mu bandi yitangira bagenzi be. Kubara 25 umurongo wa 10 hadusomere ho, ndashaka ko tuwasoma mu izina rya Yesu. Umurongo wa 10, Kubara 25 umurongo wa 10. Yari kumwe n'abandi bari mu bibazo, ariko abashakira arabitangira, kubitangira kandi biza ari byiza cyane. Kubara 25 umurongo wa 10. N'umugabo witwa Fenehasi. Uwiteka abwira Mose ati, Fenehasi mwene Eleyazari wa Aroni umutambyi, atumye uburakari bwanjye buva ku Bisirayeli, kuko yafuhiye ifuhe ryanjye muri bo, agatuma ntarimbuza Abisirayeli iryo fuhe ryanjye. Nuko none vuga uti, dore muhaye isezerano ryanjye ry'amahoro, rizamubera hamwe n'urubyaro rwe isezerano ry'ubutambyi buhoraho, kuko yarwaniye Imana ye ishyaka, agahongerera Abisirayeli. Amen. Amen. Hera haruguru, mbabarira gatoya usome haruguru kugira ngo umvishe nashatse kuvuga. Hera haruguru uhere ku murongo wa 8 cyangwa wa 9, hera ku 9 kugira ngo bimfashe, kugira ngo nihute. Abishwe na mugiga iyo bari inzovu 2,400. Yego. Uwiteka abwira Mose ati, Fenehasi mwene Eleyazari wa Aroni umutambyi atumye uburakari bwanjye buva ku Bisirayeli, kuko yafuhiye ifuhe ryanjye muri bo. Yego. Agatuma ntarimbuza Abisirayeli iryo fuhe ryanjye. Yego. Nuko none vuga uti, dore muhaye isezerano ryanjye ry'amahoro. Imana igumugisha. Nushaka kurekeraho, nashatse kugira ngo mbereke ko bari mu kibazo cyo kwicwa na mugiga kubera ibyaha bari barimo gukora. Bakoze ibyaha mugigira bica, hapfa abantu barenga 20 barimo gupfa, kandi bapfaga buri munsi. Ariko haza kuza umugabo umwe mu Isirayeli akora ikintu kibi, nyuma y'ibyo n'ibyaha bindi barimo gukora ararengaho. Itegeko ryaravugaga ngo ntukazana umunyamahanga mu Bisirayeli, kandi kirazira gusambanya uwo muntu.
ahubwo amuzana mu ihema, amunyuza imbere y'Abisiraheli. Turahari, turi kumwe bene da. Amuzana imbere y'Abisiraheli, amunyuza gutya. Mose, reba ukuntu abatambyi bicaye, Aroni yicaye, Mose yicaye, ba Yosuwa bose baraho, amunyuza imbere y'Abisiraheli ngo amujyana mu ihema, ngo bajya gusambana. Bose baraceceka, bose. Impamvu mbabwiye amagambo muyumve, hari umwanditsi wo mu migani yaranditse aravuga ngo umuvandimwe avukira gukura abandi mu makuba. Afata icumu, yarari mu iteraniro, afata icumu rye. Mose aracecetse, Aroni aracecetse, ariko abantu barakomeza bapfe kubera ibi byaha. None yongeyemo n'ikindi cyaha kibi gikomeza gukongeza uburakari bw'Uwiteka. Yarazi icyo akoze, niba Uwiteka ari buhagarike uburakari cyangwa abantu bari buhagarike gupfana mu giga, ariko icyo yari akoze ngo yashatse kurwanira Imana ishyaka. Imana ishimwe. Hari ikintu ushobora gukora ariko Imana ikagitangamo ibisubizo, kandi ibyo bisubizo bikagera kuri korari yawe, ibisubizo bikagera ku gihugu, ibisubizo bikagera ku itorero. Aragenda ngo ariruka, ngo amusanga mu ihema, ngo yari afite umujinya ukomeye, ngo afata icumu ngo atera mu mugongo, ngo riramanuka rirakubita rihunguranya n'umugore hasi, ngo rigera ku butaka, ngo ararishimangira neza. Ngo Imana ngo ibibonye ngo iranezerwa. Mu gihe yari irimo kwica abantu ngo irahagarara, Imana imutumaho iramubwira ngo Mose, Finehasi atumye uburakari bwanjye buhagarara, n'indwara zicaga abantu ndazihagaritse, kandi umumbwirire ngo we muhaye isezerano ry'amahoro iteka ryose, kandi ubutambyi ntibuzava mu rugo rwe. Nigeze mbwira abantu, ndababwira ngo hari abantu batekereza ko Imana ipfa kuvuga. Ntabwo Imana igipfa kuvuga, Imana igivuga kubera impamvu zayo. Ujya umva abantu mu byuma by'amasengesho bakunda kuvuga ngo vugana natwe Mana, vugana natwe Mana, vugana natwe Mana. Ntabwo bo bavugisha Imana, Imana ivuga ibishaka. Imana ni supreme, Imana ifite icyubahiro gikomeye. Nimunyumve n'ukuri, Imana ni supreme, ntabwo ari akantu kose kavugisha Imana. Nukuri ntabwo Imana ipfa kuvuga n'utuntu twose. Hari ibintu bituma Imana ishobora kuvuga. Ba Mose murabazi uburyo babanye n'Imana, ba Eliya murabazi uburyo babanye n'Imana, ba Davide murabazi uburyo babanye n'Imana, ariko ni mu gihe Imana yabavugishaga ntabwo Imana igipfa kuvuga. Imana ni radio, ushira kuri 10 no kuri 1 ngo vuga, ibyakunda. Imana irakomeye bene data, Imana irakomeye. Ariko hari igihe ukora ikintu kigakora ku mutima w'Imana ikavuga, kandi yivuze izana amasezerano, kandi ayo masezerano irayarinda kugeza ubwo izayasohoza. Nimukora utusheste tumwe na tumwe dutuma Imana ivuga. Hari ibintu bituma Imana ivuga, hari igihe umuntu agira ishyaka ry'Imana, Imana ikavuga ngo wowe ndanakwisangira nkubwire ntaciye no mu bandi, ariko ndakubwira kubera ikintu ukoze kinkoze ku mutima. Yaramubwiye, urabona hari ibintu mujya mukora, hari ibintu nyine abantu bajya bakora ukumva abantu bagiye gusenga. Nubwo mujya gusenga mukitwaza abahanuzi, kagenda mubitwaje. Nawe urabitwaza. Ese mumwitwaje yabagiye gukora iki? Mwa mushaka ko akora iki yaje? Twigeze kujya gusengera za Gitarama, tugeze Nyabugogo, mbaza abagabo ndabase ko tutagenda. Amasaha yagiye tugende gusenga, shibura umubyizi wacu ugaragare ko tutagenda. Hari umuntu dutegereje. Bingera saa 3, ariko izuba ko ryatse mwaje tukagenda. Yewe dutegereje umuntu, ndabase se mutegereje nde? Dutegereje umuhanuzi yewe. Ndawe none se ngende iki? Wowe suri iki? Kandi bari abantu mu byukuri babagabo, abagabo bafite n'abagabo rwose bakijijwe, bavuga butumwa bazi cyo batagombye kugenda bitwaje, kuko twari twihagije. Kubera ko umukuri muri twebwe yagombye kuvugira muri njyewe no muri wowe, hanyuma tukagira ibihe byiza. Ibintu byanejeje nuko byageze nka saa 3 n'igice, agahita telefone akababwira ngo simbonetse, mfite nabuze umwanya. Mu mutima ndababwira ngo kabisa, ubundi se mwari muri mu biki? Tugezeyo kandi tugira ibihe byiza, kandi Imana ikorana natwe, turasenga, sengera umurimo w'Imana, dusengera igihugu, turitahira, kandi Imana ivugana natwe mu mitima. Kindi gihe tugiye ahandi hantu hari akajaride hariya, hanyuma tugezeyo ngo n'ubundi turamujyana koko icyo gihe araboneka, turamujyana. Ariko tugezeyo kugira ngo Imana ibereke ko ari Imana, ikoresha undi muntu tuwasanze uri muri groupe yindi, aza yiruka. Uvuye iyo araza avuga ngo bakozi banjye nababonye. Tugitangira gusenga
ababonye Imana atubwira ngo musengere ibi musengere ibi musengere ibi. Uwo nguwo twamuzanye yicaye aho, ariko tugiye gutaha nawe ari yaranjagira atya kugira ngo nawe akore icyo bagize gute bamuzaniye. Ariko Imana ntabwo ari radiyo, Imana ivuga ibishaka. Ntabwo Imana bayikinisha ngo ivuga, ntabwo Imana ari radiyo, Imana ivuga ibishaka. Muzajya mwihangana kubera ko abanyarwanda twagize ibikomere byo kuraguza. Abantu babyimukanye no mu rusengero bumva bakunda ngo ariko ubuzima bwanjye buhagaze bute, wowe uyizi gute? Mama urashaka ko bakubwira ko uhagaze, wowe uri umeze ute? Hari ikintu cyawe muri wowe, hari ikintu muri wowe mu mutima wawe kigusobye. Nta muntu ukubwira ibyawe, nawe ibyawe urabizi. Kandi uko tuzamera kundi se nukuye. Nose muri Kristo turi ikisi ubundi. Abakishijwe ubu dukeneye ko batubwira ngo visa, dukeneye ko batubwira ngo runaka ugiye aha Dubai, ukeneye ko bakubwira iki? Muri Kristo Yesu wumva uri ikisi. Icyo turi cyo muri Kristo Yesu kirakomeye. Uiteka kurengera. Imana bane nawe. Yobu niki yakoze? Yobu yabaye umuntu nk'uyu. Muranyiva bene data. Yabaye uriye, Feneyasi aburiye. Hanyuma bituma Feneyasi abantu bamugiriraho umugisha, baravuga ngo Fene nukuri uradutabaye utugiriye neza. Ujye umuntu ushobora kuba uw'umumaro muri societe kandi Imana izajye guhereza umugisha. Yesu akurengere kandi witeka kugirire neza. Reka babwire niba ari ibintu bikomeye, nukuba ahantu ukahabura umumaro, nukuba ahantu wanakwimuka bakavuga ngo nubundi se yamaraga iki. Uziko umuntu wimuka ahantu n'umushumba akamubwira ngo nukuri ntabwo wimuka. Ubwira none se narimutse nsigaye mba ku Ruyenzi kandi amatike urabona. Ukamubwira yewe tubabarire uzajya ugerageza. Nushaka uzezo rimwe mu cyumweru ariko guma hano. Ariko ndubwira ngo nimuke ku Ruyenzi mu mutima ugatumubwira ngo iyaba wari ugiye mu gitondo. Kubera ko wabaye igice waratunaniye. Ibyo rero wagombye kuba umuntu ufite umumaro ku buryo abantu bataguhaga, ahubwo abantu bakajya bakubonamo umumaro buri munsi. Imana ikurengere mu izina rya Yesu. Ariko ibyo byose bikunda ryari? Bikunda mu gihe abantu barimo kugira gute? Barimo kwezwa. Urasabwa umuhamagaro ufite ni ukubana n'abantu bose amahoro no kugira gute? No kwezwa. Kuko utejejwe atazabona iki Umwami Imana. Nashaka kubabwira ikindi gice cya kabiri kugira ngo munyumve neza. Mu mibanire y'abantu n'abandi, Imana igukoresha ibihwanye nuko umutima wawe usa. Ntabwo ushobora gutanga umusaruro. Muranyiva bene data. Turi kumwe, ntushobora gutanga muri make reka kugira ngo munyumve neza. Ntabwo Imana yakora ikosa kugukoresha uko udasa. Imana igukoresha bihwanye nuko umutima wawe usa. Iyo ubuzima bwawe wabuhaye kwezwa, Imana reka tuba mu makarase, tuba mu byiciro. Ubu abavuga butumwa tuba mu byiciro. Hari abantu bazi kuvuga cyane, bazi gutondeka amagambo, bazi gutegura ibyigisho, babizi neza, babahanga, bazi no kuvuga amagambo. Ariko twese imibereho yacu iba mu byiciro. Imibereho yo kwezwa iba mu byiciro. Muranyumva? Kwezwa rero kugera ku rwego rwa Kristo, iyo niyo classe ya mbere. Nimusoma Ezekiel 14 hasome kugira ngo mubyumve neza. Ezekiel 14 urareba abantu Imana irata ishyira mu cyiciro. N'abatubanjirije nabo Imana yagiye ubona hari uburyo irata abantu. Iyo rero ubuzima bwawe bwabaye ubwo kwezwa, igukoresha bihwanye n'umutima wawe ukugize gute? Kungana. Hari umuntu ushobora kubwiriza akabwiriza ariko akabwiriza ku rwego bihwanye no kwezwa kwaho bigize gute bigeze. Ariko mwebwe murabyitiranye, mubona umuntu bamumanitse bamutumiye. Aravuga butumwe umwe baradutumiye mu giterane, hanyuma ararekarama aravuga ngo ariko ko mwamanitse runaka kuri afishe ko ibi nka biriya mwakoze, ko mwamanitse runaka na runaka ko ngiye mutamanitse. Ndamubwira iyo aba wari uzi icyo bakoze, ubundi se bakumanitse Imana itagushizeyo, ubundi uri gutekereza ko abantu bagushizeyo se Imana itakubona bimeze bite? Nyine namwe nyine hari uburyo mutwica mukatumanika nyine, hanyuma abatabizi nabo bagahita bimanika. Ariko iyo wageze kuri urwo rwego wagombye kumanuka, icyubahiro n'icyo Uwiteka. Ararekeramo
baramubwira ngo nta kibazo barayihindura bagushireho. Ariko nza kumuganiza ndamubwira ariko uba agaciro kawe no kujya kuri afishe. Turabidiskitaho haba ngo yango niba turi mu gitarane twese batumanike. Sawa bagushireho mama nibwo amavuta wowe azaza. Ariko ntabwo Imana ireba ibyo. Imana ireba umutima. Kandi mujye mugerageza Imana ireba umutima. Ariko umuntu yitwara imbere y'undi n'undi kitwara imbere y'umushumba, kitwara imbere y'umugore, kitwara imbere y'umugabo, ukitwara ukuntu. Abanyarwanda kubera ko tunabizi ku muziko no mu Rwanda harimo n'uburyarya, umuntu akaryarya, umuntu akabigira gute, ntacyo bivuze. Imana ibikureba ukuri, ukuteye, ukureshya, ibirupima, Imana irabizi. Hanyuma rero uharanira kuba mu cyiciro cya mbere. Hari abagabo Imana ashyizemo. Wahageze papa? Ezekiel 14:14. Mureba abagabo Imana. Na abagabo nyanyakunda, mureba abagabo Imana yatinyutse iravuga. Nuhera kuri 13 uraza kumva ari byiza. Niho nashakaga guhera nanjye. Urakoze cyane. Mwana w'umuntu. Igihugu nikinkorera icyaha kigacumura. Igihugu nikinkorera icyaha kigacumura. Nanjye nkakiramburaho ukuboko kwanjye. Ngakuraho urushingikirizo rw'umutsima. Maze nkagiteza inzara. Nkagitsembamo abantu n'amatungo. Naho cyaba kirimo abo bantu batatu. Nowa, Danieli, Genda gahoro. Nowa, Danieli, nande na Yobu. Yego. Gukiranuka kwabo. Yego. Kwakiza ubwabo bugingo gusa. Niko Umwami w'Iteka avuga. Imana igumugisha. Yobu nitwari tumuvuze ari mu bagabo Imana ishobora kurata. Ezekiel se nihanuye mu bunyage ni mubizi. Ariko reba imyaka Yobu yabereyeho. Ariko bibaye ngombwa ari mu bunyage kubibutsa ko nimukomeza mugakora ibyaha mw'Abisiraheli muri mwe nubwo haba harimo Yobu nzamwarura wenyine. Nyizubwe bugingo. Daniel, Nowa ni mumwibutse. Muzi imyaka ishize ubwo ubunyage na Nowa ni mubyibutse. Nowa si mwisi ya mbere. Ni mumwibutse uburyo umugabo yihanganira ku nguge abaza abandi baseka. Iyi mugabo se gitangaza. Abandi ni basetse, abandi ni bagiye ni barambiwe, arakomeza arabaza, abantu baraseka. Muze warasaze, arakomeza arabaza. Warasaze izagwa ni kubiteka yambwiye. Arakomeza. Nusoma Abaheburayo 11:7 yaravuze ngo yizeye Imana iby'ibitaraboneka. Imvura ntabwo yarayizi ariko yizeye Imana bimuhaniriza no gukiranuka. Ajya mu mibare y'abantu Imana ishobora kuzarata mu mageneration yandakurikiraho. Imana nuko nta yindi Bibiliya yakwandikwa, nta yindi izandikwa. Ariko wagombye nuko nta Bibiliya bazakwandikamo, ariko wagombye kwitwara ukajya ku mutima w'Imana. Daniel namuvuze ejo. Daniel yabaye umugabo mu bagabo nasomye Bibiliya. Daniel kera ndi umusore niwe nakundaga gusoma. Daniel ni igitangaza. Bibiliya igaragaza ko nawe nta nacwe nta n'icyaha mu ntambara zose yahuye nazo no mu bibazo byose yahuye nabyo. Muri za ngoma zose ni umugabo wari ingoma nyinshi ku bami benshi, ariko nta n'umwe wamuhinduye, ahubwo bose yarabahinduye. Natinya abagabo barya ingoma nyinshi kandi ntibahinduke. Kuri itorero ryagombye kuba rihagaze, itorero rigombye kuba riri netre. Mwanze kunyakira mu mutima, murabyanze. Itorero rigomba kuba risengera bose. Abanyumvise amen. Risengera kandi bose rikabifuriza ibyiza, kuko nirirobanura ku butoni. Ako niko kamaro k'itorero. Yobu namuvuze ntago namusubiraho. Naringeza ahantu Imana igukoresha ku rwego uburyo ubana n'abandi. Turi kumwe uburyo ubana n'abandi igatuma utanga service ihwana n'urwego rwo kwezwa kwawe. Udashobora kurenza kuko nawe utigeze ugira aho uva mu kwezwa kwawe, ugatanga ibihwanye no kwezwa kwawe. Muraza kunyumva ariko ninza gutanga ingero muraza kubyumva. Ikorana no mu mutima wawe
kandi iyo uzamutse mu kwezwa, ejo narabibabwiye, niko igenda igukoresha ibindi bintu bikomeye nanone kubera kwezwa kwawe. Iyo ugabanije n'ubundi iragenda. Ndaza kubabwira ngo iyo wabigejeje hasi ukabyihorera, nabwo ntiyareka kugukoresha, izagukoresha ibihwanye naho wageze. Wabizamura ikagukoresha kuri urwo rwego. Imana ibagirire neza. Iyo ukomeje kwezwa rero, nicyo umarira abandi, Imana ikakubyaza umusaruro, kandi uwo musaruro ukubyaza, muri turi kumwe, uwo musaruro ukubyaza aba ari umusaruro uri mu buryo buri positive bwiza. Reka mbaye urugero kugira ngo mubyumve neza. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Mama, mufite ibikoresho mu rugo iwanyu? Paseri ashobora kuba yarabikozeho. Yarabikozeho ndabizi neza. Musi wa mbere yabikozeho, narebye iriya sous-titre sanga ashobora kuba yarabikozeho. Ufite ibikoresho iwawe mu rugo? Ari agakoresho muzi kitwa la crête. Murakazi? Nakandi kitwa torchon, kandi twebwe welcome. Twese tugiraho duke. Kari akantu murakazi? Ni mukazi se? La crête ni muyizi? Wayishira mu kabati. Watinyuka. Iriya torchon murayibona? Wayitegura ku meza? Icyo mu mwuka, kubera ko hari buri gikoresho kijya mu mwanya wacu bitewe n'uko kiri. Natwe mu mwuka Imana idutwishaja ahantu hatandukanye bitewe n'uko imitima yacu imeze. Ntago munyumva? Mwebwe abaririmbyi murabizi, abazi kuririmba ari igihe mubashira imbere. Bakaririmba. Noneho Imana rega, ari igihe protokole mutwicaza neza, ari igihe protokole mututwaza n'ibitabo, mukozi w'Imana karibu kicara. Ariko marayika w'Imana aje gukora protokole hano. No kuri hari abantu itashiraho abantu babashize. Imana yakoze protokole. Hari igihe yakwicaza abantu ukabona birahindutse. Kubera ireba hehe? Kandi Imana ibafashe. Mwumva aya magambo. Utwaza ibitabo mwicaze mukozi uzi kuririmba mukozi w'Imana, nejo uzagire gute? Mukamushira imbere, mukamuha mikrofone agahogo, ariko Imana yaza kwicaza ishobora kumushira aho uretse n'inyuma, ishobora no kumwirukana. Hari abantu Imana yakwirukana. Uko rero utatinyuka gufata torchon uyishire ku meza, niko Imana itajya yubaha umunyabyaha. Yabwiye Eli, ni mu gice cya kabiri mon frère, abami Samuel wa mbere mu gice cya kabiri, iramubwira ngo nari naravuganye nawe kuzagendera imbere yanjye, ariko ndongeye ndavuze ngo unyubashe niwe nzubaha, unsuzuguye nzamusuzuguza, kandi nkwambuye ubutambyi nari naraguhaye. Niko handitse, abana bawe bazasabiriza. Kandi bagombaga gutungwa n'iby'ubutambyi, ariko ndabihinduye. Imana ntiyahindura ibyo yatubwiye, ariko nitwe tubyihindurira. Uwiteka abarengere kandi Uwiteka adufashe. Nahoze ntekereza iki rero kugira ngo mucyumve neza, utege amatwi nk'uko utatinyuka. Nahoze ntekereza, murabona ukuntu amadongo aba apanze mu kabati neza, ukabona isahani nziza, mama araje arayiteguye yishize mu kaba, pasiteri yaza ukamwakiriza mu tasi nziza. Pasiteri aje ntabwo wamuhera muri mirongo, kubera ko mirongo ni izanyu mwebwe abantu wenda babyaye bagize bate, ashaka kunywa byinshi vuba vuba kugira ngo bigende neza. Ni urugero nimo ndatanga, ariko umuhera muri tasi nzi, ariko ni igikoresho cy'icyubahiro wabitse, kandi icyo kintu kakibika kubera ko umushitsi azaza arimo akagira gute, akagusura. Hari udusani tundi tuba hiyo mu bikoni, hari n'utundi, hari n'utweyo tubiyo hanze, hari n'udukoresho tuba hanze, ariko hari n'ibikoresho biza bikaza mu nzu. Bimwe babikoresha biteye isoni, ibindi bakabikoresha iby'icyubahiro. Niko no mu mwuka Imana itwicaza, niko Imana idufata. Hari umuntu ugira umutima Imana yatinyuka gupresenta, nkuko ufata isahani nziza ukayipresenta. Hari abantu Imana igitinyuka ikabatambutsa,
ikaba yabaperezanta kubera ko imitima yabo yejejwe. Icyo ni ikintu gikomeye. Ariko hari abandi yagira gutya, sigaho reba uko asa, najya inyuma, sigaho kuriya nawe ubikora, kwa kundi ubikora ufata udukoresho kandi twese turakora, ntidukora se? Iyo turusha tugira dutya ugira ngo turayita se? Ntabwo tuyita. Oya, irakomeza gutaha ikazakora, turayihanagura ikazongera ikazigara gute, ariko ikora kariya kazi, ariko kandi ifite icyo itumariye. Hari abantu mu rusengero bakomeza bagakora, ariko bagakora ku rwego ruri aho ngaho. Imana irashobora gutinyuka gukoresha ibintu biremereye biri ku rwego rwo hejuru. Ibyo rero ni ibintu tumarirana, kaba nakuburamo umumaro kubera kutejejwe, kaba nakuburamo umusaruro kubera kutejejwe, kandi ntiwaremewe kudatanga umusaruro, waremewe gutanga umusaruro. Nkuko rero utabitinyuka, niko n'Imana nayo itagira gute? Tabitinyuka. Twebwe turareba, tukazana, tukareba ibyo. Imana yigeze ikosora umugabo witwa Samweli, ni Samweli wa mbere, ni ibice 16. Ikosora umugabo yaragiye ngo kwa Esayi, were kuri 7 ukamanuka ku 8, 16 Samweli wa mbere. Ariko Imana yamukosoye, ngibona umugabo witwa Eliyabu ngo arimo arasohoka, ngimana imubwiye ngo azimika kwa Esayi, ngo umuntu ufite umutima nk'uwigize gute ishaka. Eliyabu araza, Shama araza, Abinadabu araza, ariko Imana irababwira ngo abo bose nabagaye kuko mwege mureba uburebure n'uburanga, ariko njyewe ndeba mu mutima. Eliyabu yari umusirikare wujuje ibyangombwa byose, ufite formation za gisirikare zose, ufite igituza n'uburebure bikomeye, ariko Imana iramugaye. Bivuga iki? Ibyo bintu biravuze ngo yari afite igituza ariko atagira umutima. Dawidi utagira igituza ariko ufite umutima. Dawidi udafite amaboko manini ariko afite umutima. Muranyumva? Nta mu mufuka ariko afite mu mutima. Afite umutima. Kagerera rege tureba boss, yene tugahera muri za boss. Harimo n'amakanisa rero agira n'ubwoba. Boss nyine akaba yatunga abagore 3 ni boss. Afa kuba ari nyine boss akaba boss, abantu bakagira ubwoba nyine boss yazanye kibe, hari umuntu waze akajya Dubai akazana utuntu nk'utu, akazana yazana gutuntu nk'utu twari twiza turyoshye. Yagera mbazanire ko nabonye ibirabyo byiza, mbazanire utuzanire ko nabonye n'ibindi bintu byiza mbibazanire. Umva, rimwe akora ibyaha, akoze ibyaha kumwigaho birabananira. Yarabangorera ko tuzanira alitari se twamwigaho. Ibyo ni iby'abantu, ni ibyacu nubwo yakomeza. Uwiteka abagirire neza. Nubwo yagira gute? Nubwo yakomeza, ibyo ni ibyacu. Ariko bagombye gucungana n'Imana wowe, kuko Imana twese izatubaza ibyo twagize gute twakoze. Uwiteka gufasha. Iyo rero reka babwire ikintu gitangaje, abari wenda ari umusoreza. Ari ikintu muri izi nyigisho ndimo natekereza cyambabaje kandi kirimo kiratuma mbabarira abantu bamwe na bamwe, kandi n'Imana nuko irimo kubabarira. Iyo ibi bintu bikomeje rero, umuntu agahera ku wa mbere, ku wa kabiri, ku wa gatatu kuzageza ku cyumweru, mbabwire torero ry'Imana, ibi bintu mubifate seriye. Umuntu wese ku giti cye afata umwanya wo kwezwa. Iyo ibi bintu byanze ugakomeza hakaza inyigisho nyizi n'izindi event zikazaza, ukabyirengagiza, igisigaye Imana ihitamo kugukoresha ukuri, ariko ikagukoresha imirimo iri negatif. Ukaba umuntu uzajya ugerageza umugabo wawe, ukaba umugore ugerageza umugabo, Imana ikicecekera ikavuga ngo wa mugabo we nzakugirira neza, reka kubere teacher, hanyuma nzagutabara. Ukaba teacher utanga ibigeragezo, kubera ko igiye kugukoresha mu buryo buri negatif kugira ngo yigishirize umuhungu wayo izatabara hanyuma. Muranyumva? Kandi ibintu bagiye kumutega amatwi, iyo umugore akijijwe neza yejejwe, nta kintu na kimwe Imana ishobora kwemera kimubaho ngo akore ikintu kiri negatif agikorera umugabo, ntibyakwemera kubera ko akijijwe neza. Ariko iyo yanze kwezwa, aba teacher w'umugabo amugerageza.
ukamwicara imbere ukamwigisha akaremererwa ukajya unamutuka. wowe uri umugabo si ubwo ukamutuka Imana ikabyihorera kubera ko wanze. hari abantu baba mu rusengero bakibera nk'abantu bari aho ngaho banze, kuko Imana abo bantu n'abadakijijwe hanze Imana ijya bakoresha. Muranyumva Imana ijya bakoresha. Soma Yeremiya 25 kugira ngo mubyumve ibyo ndimo nababwira. Ndababwira abagabo bane bakoreshejwe n'Imana ariko Imana ikabakoresha mu buryo bubi, kandi mu buryo bubi. Yeremiya 25 8 ugeze ku 9, hanyuma dusome vuba. Ibi nibyo bibi, mubitinye hanyuma umuntu wese afata umwanzuro kugira ngo akorere Imana yejejwe, kugira ngo uri kumwe n'abandi utababera ikibazo ahubwo babere igisubizo. Yeremiya 25:8-9. Yeremiya 25:8 ugeze ku 9. Tegituma Uwiteka Nyiringabo avuga ati, yego, kuko mutumviye amagambo yanjye. Kubera ko mutumviye amagambo, yararimo kubwira Abisirayeli, mutega amatwi bene data, yararimo kubwira Abisirayeli kubera ko mutumviye amagambo yanjye. Dore ngiye kohereza imiryango yose y'ikasikasi nyiteranye. Yego. Kandi nzatuma ku mugaragu wanjye Nebukadinezari umwami w'i Babuloni, niko Uwiteka avuga, mbateve iki gihugu n'abagituyemo n'ayo mahanga yose agikikije. Yego, subira inyuma gato. Aravuze ngo umugaragu wanjye nde? Nebukadinezari si umupagani, ariko Imana imwisa umugaragu kubera ko agiye gutikura Abisirayeli. Yicarire. Iyo Imana yateguye gukora ikintu runaka, muranyumva bereda, muranyumva? Reka mbabwire, ejo narabibaganirije, iyo Imana yateguye umurimo nk'uyu wivuga butumwa ishaka kuzakiza abantu kugira ngo abantu babone ubugingo buhoraho, abantu bahembuke, ikoresha abantu mu buryo buri positif, ikabakoresha umurimo w'icyubahiro wo kuvana abantu mu bwami bwa Satani bakaza mu bwami bw'Imana. Ariko iyi Imana yagambiriye guhana abantu, nk'urugero yagambiriye guhana Abisirayeli, ikoresheje ndi, irashaka guhana ubwoko bwayo. Sabisi ntabwo iri bukoresha, ntiyakoresha Mose ngo azahana Abisirayeli, ntiyakoresha Yeremiya ngo azahana Abisirayeli, ikoresha umuntu uri aho ngaho w'igipagani kugira ngo azahane ubwoko bwayo. Ntabwo Imana yakoresha Yeremiya ngo asenye urusengero rw'Imana, ngo anyage ibikoresho byo mu nzu y'Imana. Ikoresha umuntu nk'uwo nguwo utagira ubugingo. Murahari? Iyo ukomeje kuba mu rusengero, Imana igukoresha ibintu biri negatifu. Ariko iyo ubuzima bwawe wabuhaye kwezwa, nicyo kintu cyane ubwoba, kiranatinyitse, kiranagoye. Aho kugira ngo abandi bagirire umumaro ubane nabo, ahubwo urabasenya. Hari abantu Imana ishaka ko basenga muri mwebwe, ariko bakageragezwa n'abandi muri mwebwe, kugira ngo ab'Imana ishaka ko basenga bageragezwe n'abayinaniye. Dirija kavuga, ariko ni wowe wenyine uzi kuvuga. Imana ikakoresha uwo muntu wabaye igicamuke, wananiranye, ukora ibyaha, Imana ikamukoresha kugira ngo ababaze perezida wa korari, umwana w'Imana uyobora korari, nawe agapfukama. Ariko kubera ko Imana hari icyo ishaka gukora, igakoresha uwananiranye muri korari kugira ngo agerageze abera b'Imana. Kora na Biramu bari abantu b'Imana, ariko bagerageje Mose. Ibyo nabyo Imana yagize gute? Irabyemera mu gihe gikwiriye, ikemura ikibazo. Iyo umuntu ubuzima bwe bwanze kwezwa, hari umwanya, hari n'imirimo Imana yateguye, avuga ngo Jean Paul ari tayari, Mushumba ari tayari, uwananiranye ninde? Ni X rero ubwo yananiranye, kiriya kintu nta wundi wagikora, ni X wananiranye, ikagutumayo. Kirambabaza, iki kintu kirababaza, kuba umushumba ashobora guhagarara imbere akagera abantu bifata gutya mu biyunguyungu, bari kuriya niwe uvuga wenyine. Nyine uwo muntu yabaye igicamuke, yarananiranye, reka Imana imukoresha kugira ngo agerageze umushumba nawe yongera amasengesho. Ni ibintu bibi mama, ni ibintu bibi biteye ubwoba. Nahoze bireba asanga ni ibintu bibi. Reba Imana isaka kugira neza Joseph, uzi ko yakoresheje abavandimwe be
abavandimwe barimo bamwambura ikanzu, mama bamwambura ikanzu bakamushukunya mu rwobo kugira ngo bamujyane mu masezerano y'Imana. Ariko kubera ko Imana yategeye ko Joseph azaca muri negatif, ntabwo kujya mu Egiputa kuyobora Imana, nta ndege yari ihari, nta gare ari bujyemo, nta bwato ari bujyemo, ariko yabaje mu cyobo, ava mu cyobo ajya mu isoko, avuye mu isoko ajya kwa Potifari. Ariko bamusunitse bamukoreye ikibi n'abavandimwe be n'ubundi bakoraga ibyaha. Reba ngo reka n'ubundi bamukubite kuko nibo bazi gukubita, kuko nibo bazi gukora ibyaha, ariko bagasohoza umugambi w'iki, ariko bakoze ibintu bitari byi. Kubera ko Yuda ariwe wagurishije Yesu, nuko yahoraga yiba. Gutungana byaragize gute? Ariko reba umuntu ugurisha umwami vraiment, kandi yarabanye n'abantu 10 n'abangahe, ababwira umurimo w'Imana buri munsi, ababwira umurimo w'Imana buri munsi, ababwira umurimo w'Imana buri munsi. Hari ibintu byamwitwaza rero ngo niko byari byanditswe, niko byari bigize gute, nucumura ngo niko byari byanditswe. Rero ntabwo ari byo, niba wari uri muri position yo kubikora kubera ko yananiranye. Muranyumvise sobwo, muranyumvise ibyo yagomba kugira abantu umumaro, agacunga amafaranga neza, ariko atanga umwami kubera ko nico cyari kimukwiriye. Soma kuri aba bahanuzi hanyuma dusoze n'amasaha yagiye. Abami ba kabiri mbambere 22 hangaho turasomaho. Abami ba mbere 22:19. Mwasome iyo mirongo muza kwisoma neza mwitonze. Muri iki cyumweru mwahuye n'ibintu bikomeye, ariko nimubirangiramo nimubivamo neza, Imana izabahereza umugisha kandi Imana izabagirira neza. Mwumvise amagambo meza cyane, kandi nimuyubaha mukumvira Uwiteka, Uwiteka azahembura itorero ryayo. 22:19. Wagende gahoro, urebe uburyo abantu baba bari mu mwanya, ariko Imana ikemera kubakoresha ibintu kandi bazi ngo bakoreye Imana. Umva Mikaya aravuga ati, Mikaya yari umuhanuzi mon frère, sibyo? Nibyo, yari umuhanuzi w'Uwiteka. Noneho umva ijambo ry'Uwiteka nabonye. Umva ijambo ry'Uwiteka nabonye. Uwiteka yicaye ku ntebe ye, yego, ingabo zo mu ijuru zose zimuhagaze iburyo n'ibumoso. Nukuvuga ngo abamarayika ijuru ryose rihagaze imbere y'Uwiteka. Uwiteka arabaza ati, ninde uzashukashuka Ahabu? Imana yashakaga kwica Ahabu. Tega amatwi reba hano, Imana yashakaga kwica inde? Ahabu. Mu kanwa ka Eliya yarabihanuye ngo aho imbwa zarigasa amaraso ya Naboti, niho zizarigatira aya. Imana imushira muri target, iramubwira ngo nzakwicira, ariko ibura uburyo iravuga ngo nzamwica gute. Niyo nama rero iteranye kugira ngo Ahabu apfe. Umva bikoresheje. Komeza. Ninde uzashukashuka Ahabu ngo atabare agwira Moti Galeyadi? Atabarira Moti Galeyadi azagweyo. Ninde umwe avuga ibye undi ibye. Abamarayika umwe yaravuze ngo nibi Imana ibona nibihagije, undi nawe aravuga. Komeza. Nyuma haza umwuka ahagarara imbere y'Uwiteka. Umwuka w'Uwiteka ahagarara imbere y'Uwiteka, atanga igitekerezo. Aravuga ati nijye uzamushukashuka. Uwiteka aramubaza ati, uzamushukashuka ute? Uzabikora ute? Nawe ati, nzagenda mpinduka umwuka w'ibinyoma mu kanwa k'abahanuzi be bose. Abahanuzi babaga mu rugo kwa Ahabu barya gusa inyama. Abo azagira gute? N'Uwiteka uzagira gute? Uzamushuka. Hanyuma nawe aramusubiza ati, nuko uzamushukashuke, yego, kandi uzabishobore, yego, genda ugire urutyo. Urakoze. Ibiterano ririmo abahanuzi, ririmo umuhanuzi utejejwe, igihe cyose aba ari umukandida wo guhanura ibinyoma. Uwiteka guhaye imodoka, ugafite umusambanyi uhanuriye cyangwa n'umuntu ufite igipagano, ukongera ukababesha urya inyama mu bipango by'abandi, urya inyama mu bipango by'abandi, ubabwira Dubai na Etazi, ubabwira Washington, urya inyama, ukamanika kubona uri umubandi, urya inyama z'abandi, ikakureka ukarya inyama z'abandi. Iyo ikugarutseho umwuka w'Uwiteka kuza akagushukashuka, wowe nabuhanurira ikazabica.
iyo umuntu atejejwe aba ari umukandida Imana ikoresha kugira ngo akore ibintu biri negatifu. Birasaba iki rero? Ubu uri umusaruro ryari mu bandi bigenda bite? Torero ry'Imana, abantu b'Imana, Yesu ashimwe, umwami Yesu ashimwe. Bigenda bite rero? Birasaba igihe cyose guhora uri presente, uhora ugaragara imbere y'Imana, uri igikoresho cyejejwe, nibwo kizagira nyiracyo umumaro. Indirimbo iririmbwe utejejwe, Imana ntiyifata nk'indirimbo y'ukuri, Imana yifata nk'indirimbo y'ikinyoma. Ariko iyo uririmbye wejejwe, indirimbo yemera nk'indirimbo y'ukuri. Imana ikugirire neza kandi Imana ibane nawe. Hariyo mpamvu wagombye kwitonda utazaba nk'umugaragu wakoreye ubusa, ahubwo uzaba umugaragu, umuririmbyi wakoreye ingororano. Nzabe evangeliste wakoreye ingororano, kandi iyo ukoze wejejwe uzabona ingororano Uwiteka yakubikiye. Ariko iyo ubyishe, soreza muri Matayo, duhite duhaguruka dusenge. Matayo ibice 7, 21, 23 dusenge. Itegure nanjye nitegure ubu umukozi utanga umusaruro muri korari, ubane n'abandi amahoro, kubera ko utejejwe atazabona iki? Atazabona umwami Imana. Utejejwe nabwo azabona umwami Imana. Abaririmbyi mu byitegure, hanyuma dusenge. 7:21-23. Soma Matayo 7:21 na 23 duhite dusenga. Umuntu wese uzambwira ati mwami mwami, yego, si uzinjira mu bwami bwo mu ijuru kiretse ukora ibyo Data wo mu ijuru ashaka. Benshi bazambaza kuri uwo munsi bati mwami mwami, ntitwahanuraga mu izina ryawe, ntitwirukanaga abadayimoni mu izina ryawe, ntitwakoraga ibitangaza byinshi mu izina ryawe? Nibwo nzaberurira nti sinigeze kubamenya, nimwumve imbere mwa nkozi z'ibibi mwe. Imana igufashe. Uwo mugaragu wejejwe utazabwirwa ririya jambo. Utejejwe azabwira ngo sinigeze kugira gute. None se ko twakumenye hano, Yesu nakubwira ngo sinigeze kukumenya, urumva uzajya hehe? Ariko icyama ukazabwirwa ijambo ngo injira mu munezero washoboje. Uzinjira ujye kwakira ingororano kubera ko wararushya. Abaririmbyi murakora, nigeze kuyobora korari imyaka 9. Abaririmbyi mutanga imisanzu, mugura ama uniforme, baririmbyi mukora ama repetition, muratanga mukongera mugatanga. Iyo mwagiye mu masedeho bibindi bintu muratanga mukongera mugatanga, mukongera mugatanga. Reba umuririmbyi Imana izabwira ngo sinigeze kukumenya. Biteye isoni, biteye n'agahinda. Korera Imana wejejwe, hanyuma Imana izakwakire mu bwami bwayo. Mu buzima bwawe bwa buri munsi kora neza ubikore. Bibiliya muri Petero iravuga ngo nkuko waduhamagaye ari uwera, aba ariko natwe tubabera mu ngeso zacu zose. Uwiteka abahereza umugisha mu izina rya Yesu, amen. Muhaguruke dusenge. Imana iguhereza umugisha. Nsabe umushumba aze adusengere, tubwire Imana ngo Mana turashaka kwezwa, hanyuma tugatanga umusaruro muri sosiyete turimo. Karibu umukozi w'Imana, Imana ibagirire neza. Amen. Amen. Abantu bajya bahagarara hano kavuga ngo umuntu wese wasengeye i Remera ntabwo azabona icyo yitwaza. Ko ntitwabyumvise ra? Gira umwete wo kwezwa kugira ngo twe guteza ibihombo. Jean Paul rero mu izina ry'Abakristo b'i Remera bose, Imana iguhe umugisha, kuko yari afite iminsi 2, uwejo n'uyu munsi, kandi ngira ngo yatwigishije neza. Ariko dusenga, ndagira ngo dusengere kuri ariya magambo twize uyu munsi, ngo mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro, n'uwo kwezwa kuko utejejwe atazareba umwami Imana. Murongo ukurikiye uravuga ngo mwirinde hatagira umuzi wo gusharira umera ukabahagarika umutima, ko kandi benshi bagahumana. Buri ikintu kijya gitera biriya bihombo byose ni umuzi wo gusharira. Hari umuntu uvuga indurwe ikazamuka, benshi bagahumana. Ndagira ngo uyu mugoroba mubitekerezeho.
mubitekerezeho, kuko niba hari ikintu gisenya umurimo w'Imana, ntabwo ngiye kwigisha, ariko ndagira ngo dusenge tumaze gutekereza kuri ayo magambo. Niba hari ikintu gisenya umurimo w'Imana, Yesu yaravuze ngo ababiri muri mwebwe nibahuza umutima kugira icyo basaba, ngo Data wo mu ijuru azagikora. Ariko niba hari ikintu gikomeye kibaho, ni ukubona abantu babiri bahuje umutima. Umunsi tuzumva ibi ngibi, inyigisho twari dufite uyu munsi, kiriya gice twasomewe, tukumva umugisha duhesha abandi iyo twemeye kwezwa, ariko cyane cyane tukumva umusaruro uvamo iyo twahuje umutima. Twarangira tukumva n'igihombo kivamo, haba mu rugo. Wenda tujye twigarukira ku byacu by'urusengero, tube tubyihoreye. Umugabo utahuje umutima n'umugore, ibihombo bateza bingana ishyano. Ndagira ngo uyu mugoroba buri muntu wese yisuzume uko twize, ujye usubira inyuma uvuge ngo ariko jyewe, kuko hari igihe abantu bicara kavuga ngo iyo kanaka aba hano ngo yumva aya magambo, ariko wowe uwayumvise ni wowe, uzayabazwa ni wowe, ntabwo ari kanaka. Umva yewe kanaka, reba ibyawe. Hari tagisi njya mbabwira hano mu mujyi ivuga ngo jya wita ku bikureba. Reka uyu mugoroba buri muntu wese yite ku bimureba, sibyo? Urunguruka mu mutima wawe, ureke icyo umwuka turondore, hanyuma twese tuvuge ngo Mana, uyu mugoroba untunganye. Amen. Reka dusenge Imana, ariko buri muntu wese azamurijwe yisengere, avuge ngo Mana mfasha kugira ngo mbuhesha abandi umugisha. Kandi niba wajya guteza ibihombo, erega ikibazo nuko ibihombo rimwe na rimwe tutabibona. Iyo wazanye amacakubiri burya hari igihe korari, umva ikintu kibabaje, mumbabarire ikintu stressinge kuko cyo kirakomeye cyane. Iri jambo yigishije uyu munsi ni rwo rufunguzo rw'imikoranire mu murimo w'Imana. Umuntu umwe arahagije kugira ngo ateze igihombo. Yatubwiye Yona yagiye mu bwato, imizigo abantu bari bishyiriyemo n'ibicuruzwa byabo bari bijyaniye gucuruza i Tarushishi babirunda mu nyanja. Nerega na bagaje za Yona zagendeyemo n'iz'abandi zigenderamo, ateza igihombo. Kirya kiri fizike, ariko ibihombo duteza mu mwuka byo muzabyumva tugeze mu ijuru. Uzi kubona korari iririmba Imana ikavuga ngo ni muhonda amagambo, muri mwebwe harimo akani. Ingabo za Isirayeli zateye kuri Ayi, barabakubita abantu baranapfa. Baje Imana irababwira iti ureze mwateraga jyewe nari mbirimo. Hari umuntu watwaye ibyashingawe umwe wenyine, ateza igihombo. Umuntu umwe arahagije kugira ngo korari ririmbe Imana yafunze amatwi. Mwadufashije ntiduteze ibihombo. So uyu mugoroba niba wumvise, reka no gushyiramo inyigisho yatwigishije irahagije, nuko jyewe iyo nafashijwe ndarondogora. So reka buri muntu wese uhagazemo hano irunguruke mu mutima, wibuke umurimo ukora. Ushobora kuba uri umucaci wodeni, ushobora kuba umuririmbyi, ushobora kuba umupastori, ushobora kuba uri Mothers Union, cyangwa n'undi murimo urimo. Uyu mugoroba wikomange ku gatuza, ubwira Imana ngo Mana umbabarire ibihombo naba narateje. Turagushimye Mwami wacu Yesu Kristo, uyu mugoroba twumvise ijambo ryawe riduhamagara ritwibutsa ngo tugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro, tugire umwete wo kwezwa n'uwo kubana n'abantu bose amahoro, ngo kuko utejejwe atazareba mu maso hawe. Watwibukije Mwami ibihombo benshi bajya bateza kubera kwanga kwezwa, kubera kunangira imitima yabo. Mana turasenga uyu mugoroba ngo urambure ikiganza cyawe, witegereze iri teraniro ryose, utugenderere, uvugane n'abasore, uvugane n'inkumi, uvugane n'abagabo, uvugane n'abagore.
kandi ntuvugane n'abari hano bonyine, n'abandi bose tujya duterana uko wabigenjeje kuri wa munsi ku gihe cya Mose, ngo Erudade na Medadi basigaye mu ngando, ngo umwuka amanutse ngo afata n'abatari bahari. Turasenga Mana ngo uyu mugoroba imbaraga zawe zimanukire kuri iri teraniro, uyu mugoroba umanukire kweza, uyu mugoroba umanukire gushinja, uyu mugoroba umanukire kwemeza, kugira ngo he kugira umuntu n'umwe usubirayo kandi ngo asubire yuko yaje. Reka imbaraga zawe zigendagende hagati muri twe Mana, reka imbaraga zawe zimanukire kuri buri muntu, reka imbaraga zawe zivugane na buri muntu, reka imbaraga zawe zivugane n'iteraniro ryose, reka imbaraga z'umwuka zigendagende hagati muri twebwe. Mwami Yesu, waratubwiye ngo umwuka naza ngo niwe uzemeza abantu iby'ibyaha, ngo niwe uzemeza abantu iby'urubanza, ngo niwe uzemeza abantu ibyo gukiranuka. None turagusaba ngo reka izo mbaraga zigendagende hagati muri twebwe Mana. Iki ni icyumweru cy'amakorari, kizarangize buri muntu wese uzajya ahagarara hano azajya aririmba ibyo yemera, azajya aririmba ibyo arimo, azajya aririmba yejejwe, kugira ngo iteraniro ryose rikorwe ku mutima kandi indirimbo zacu zibe indirimbo zifite imbaraga. Turasenga Mana, dukomeza kubikubwira iteka ryose, dukomeza kubigusubiriramo. Turarambiwe, turananiwe, turambiwe guterana kwera kuvanze n'ibyaha. Ijambo ryawe riratubwira ngo guterana kwera kuvanze n'ibyaha ntushobora kukwishimira. None turasenga ngo abantu bose bateranira ahangaha, abantu bose baririmbira ahangaha, abantu bose babwiriza ahangaha, abantu bose bakora imirimo mu itorero, imbaraga zawe zimanukire kubahindura Mana. Reka turangize Mana, iki cyumweru kizarangire dusezeye ku ruvangavange, dusezeye ku byaha bivanze no guterana kwera. Imbaraga zawe zimanukire hano, uzajya winjira hano wese azajya yumva izo mbaraga, uzajya winjira hano wese azajya ahindurwa n'izo mbaraga, kandi icyubahiro cyawe kigaragare mu materaniro yacu. Umva gusenga dusenze uyu mugoroba, kandi mu izina ryawe Mwami wacu Yesu Kristo turasengera umuntu wese wumva yatsinzwe Mana. Ntabwo duhamagaye ngo kanaka ngo zamura ikiganza, uwatsinzwe ariyizi, uwo watsinze uramuzi. Reka imbaraga zawe zimanuke, kandi buri muntu wese watsinzwe umweze, umutunganye, nurangiza umukuremo igikoresho cyawe wishimira. Wumve gusenga dusengeye ahangaha, ukomeze kubana natwe, ukomeze kuyobora gahunda zacu, ukomeze kuduha umugisha, natwe tuguhaye icyubahiro mu izina ryawe Mwami wacu Yesu Kristo, amen.